Ku munota wa 80. Angelique, muzamutse mu cyiciro cya mbere, uriyumva gute? Murakoze cyane. Umukino dukinnye ntabwo wari woroshye, cyane cyane ku ruhande rw'abarefa, ntabwo batubaniye neza, ariko kubera dufite ekipe ishyize hamwe, twe twabyumvagamo ko byanze bikunze tugomba kuzamuka nka team dushyize hamwe kandi dushyigikiwe na abayobozi bacu baba badushyigikiye. Mwagize imikino myiza y'amatsinda, musoza mudatsinzwe, muhura na Kayonza bakuramo bamwe, banagira n'ikibazo, nawe uri umwe mu bagiye muri koma. Mucyumva ko mubonye andi mahirwe ya kabiri yo kuba mwazamuka mu cyiciro cya mbere nka Yuvi, abakinnyi mwabyakiriye gute se? Ni izihe ntego mwari mufite? Murakoze. Purpose twari dufite nka team, byanze bikunze twabonye ayo mahirwe y'uko tugomba kuba twakongera tugasubira mu ikipe twahuriye ku mwanya wa kabiri, tukumva byanze bikunze kuba amahirwe bari baduhaye ntabwo twari kugomba kuyapfusha ubusa, bitewe n'abatoza bacu twari dufite kuba badushyigikiye, baratubaniye cyane, twiyumvagamo intsinzi cyane. Wumvaga umutima ukomeye noneho, ku buryo n'iyo mutazamuka mu cyiciro cya mbere utari bwongere kugira ikibazo? Cyane, biriya bibaho, ariko kubera Imana byose nta kidashoboka. Ibintu byose iyo ubishyize imbere y'Uwiteka byose birashoboka. Nyuma y'uko byari byanze, wongera andi mahirwe, yewe mwanabikoreye, mu gihe mu cyiciro cya mbere gitandukanye n'icyiciro cya kabiri, wowe na bagenzi bawe muraza kwinjirana uyu mwuka mu cyiciro cya mbere, cyane ko kiza no gutangira ku itariki 29? Murakoze. Intego twihaye kuba twinjiye mu cyiciro cya mbere, tukaba tuvuye mu cyiciro cya kabiri, cyane ko bitari byoroshye mu cyiciro cya kabiri. Mu cyiciro cya mbere imbaraga tujyanyemo ni ukumva ko dushyize hamwe nka team, tugakorera hamwe kugira ngo naho tuzabashe kuba twagera kuri iyi ntego. Nk'abakobwa mukina umupira w'amaguru, ni izihe mbogamizi mubona muhura nazo? Ese n'iki mwasaba abashinzwe gutegura amarushanwa y'umupira w'amaguru, cyane cyane mu bagore? Imbogamizi duhura nazo, kuba turasaba wenda abaterankunga batera inkunga abagabo ko natwe batubanira kabisa, bakadushyiriramo akantu natwe. Murakoze. Baterekemo akantu.